Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Deruke, tubifuriza amahoro y'Imana. Muri abagaciro, aka ni kakanya twabageneye ko kujya tubagezaho amakuru acukumbuye kandi yizewe mutasangane nk'ibisanzwe. Icyo usabwa gusa ni ugukora subscribe no gukora kuri iyo nzogera kugira ngo amakuru yacu mujye muyabonera ku gihe. Mbere na mbere mbanje kubiseguraho mwebwe mwese mwanyoherereje ibitekerezo ku bintu bitandukanye nkaba naratinze kubitambutsa. Mbijeje ko ngiye kongera ibiganiro na mugenzi wanjye Gisele Mugisha kugira ngo ibitekerezo byanyu dushobore kubisangiza Abanyarwanda. Hari abagiye banyandikira banenga ngo kuba ntatangaza ibitekerezo byabo iyo banenga ubutegetsi bwa FPR. Aha najya ngo nongere mbisubiremo, ntabwo inyandiko iyo ari yo yose ikoresha imvugo itukana kuri Deruke dushobora kuyitambutsa, cyane cyane iyo utigaragaza. Deruke nta muntu n'umwe idatambukiriza igitekerezo iyo cyanditse mu buryo bwubahiriza umurongo tugenderaho. Yaba FPR cyangwa abayirwanya, ngira ngo ni amahirwe kumenya ibyo ukora bishimwa cyangwa binengwa kuko byagufasha kwikosora. Uzavugwa wese ntanyurwe n'ibimuvuzweho afite uburenganzira bwo gusubiza tukabitambutsa. Bikaba byaba byiza kurushaho aramutse anaduhaye imyirondoro ye. Muri aka kanya ngiye kuvuga ku kiganiro cyakozwe n'umupasiteri wiyita umuhanuzi Christine Coleman ubarizwa muri Amerika, gifite umutwe ugira uti: abashiru bashiriye mu Rwanda, tumenye abakoranye n'inkotanyi baturimo, muhagarare neza ku rugamba. Ntabwo nzanywe no guterana amagambo cyangwa gutukana n'umuntu uwo ari we wese. Nzanywe no gutanga ibitekerezo ku byo numvise yavuzeho nemeranya nabyo. Nk'amadini yaba yarabikoze mu nyandiko nari kumwandikira, ariko kubera ko yabikoze mu kiganiro kigenewe isi yose nibwo buryo ndi bumusubirizemo. Ni ikiganiro yatangije isengesho nk'umupasiteri, akaba ari ibintu nashimye, ngira ngo twe twajya dukora kubera Imana. Aragira ati: abashiru bashiriye mu Rwanda. Arasobanura ubushira hariho ko ari ahantu Habyarimana yavukaga mu duce twa Karago na Giciye. Aragira ati: ikibazo cy'abashiru bashiriye mu Rwanda nakivuganyeho n'Imana irambwira ngo baburire. Reka twumve uko abivuga. Abashiru rero bibagirwa vuba, bamaze kubikira uyu munsi bari kujya mu Rwanda batareba inyuma, wagira ngo bari gusiganwa, wagira ngo hari ikiri kubirukanza. Icyo kintu nta kiganiho n'Imana, njye mvugana n'Imana ibintu byinshi. Noneho rero Imana yavuga iti: baburire, baburire. Ababa bazi ijanisha ry'abashiru batahuka mu Rwanda bazatubwire, wenda tuzumva impamvu iburira abashiru gusa. Pasteur Christine arakomeza ati: numvise abafatirwa mu rusengero ahitwa kwa Gitwaza mu Bubirigi. Shuti bakunzi ba Deruke, amateraniro yaho Pasteur Christine avuga ko ari abashiru bafatirwa, Deruke yagerageje gushaka inyigisho zatambutse mu myaka ngira ngo ibiri ishize, n'ahantu numvise bashishikariza abashiru gutaha mu rusengero. Nk'amadine sinumva ukuntu umuntu uvuga ko yerekwa akabavugana n'Imana yajya kuvuga ibintu ati numvise ko. Iyo avuga ngo Imana yanyeretse ko nari kubyumva, mwumve uko abivuga. Numvise ko ngo hari ahantu bafatirwa abantu benshi bajyayo, n'abantu basengera hariya kwa Gitwaza aho ngaho mu Bubirigi, niho baba rekrita. Noneho rero bakabasaba kugenda byihutirwa mu Rwanda. Muri iki kiganiro yibanze cyane ngo ku kibazo cy'abantu bakorana n'inkotanyi babihishemo, ahera kuri Venuste Nshimiyimana, Agnes Nkusi, Mukanyiko na Mukeshimana Claudine. Nshuti bakunzi ba Deruke, gushinja abantu no kubacira imanza nka pasiteri yakagombye kubaza icyo Bibiliya ibivugaho. Reka dusangire imirongo imwe yo muri Bibiliya. Yakobo 4:12 haragira hati: utekereza agaca imanza n'imwe yonyine ari ibasha gukiza no kurimbura, ariko wowe urinda ucira mugenzi wawe urubanza. Abaroma 14:4 haragira hati: urinde wowe ucira umugaragu w'abandi urubanza, kandi imbere ya sebuja ari hahagarara cyangwa akaba ari hagwa, ariko azahagarara kuko Imana ari ibasha kumuhagarika. Mu bashinjwa gukorana n'inkotanyi nk'amadina ntacyo nabivugaho kuko ntacyo mbiziho, nyiri kubivuga ni ukwiriye gutanga ibimenyetso ashingiraho. Gusa usibye abatarakurikiye ibiganiro bamwe muri bo bagiye bakora, niyo bizagura kumva impamvu Christine Coleman ari bavuga. Mbere yo kugira icyo mvuga ku biganiro ngo bitampaye agaciro ngo Venuste Nshimiyimana yagiye akora, ngo harimo iby'ikibazo cy'induga n'ibya Kayibanda n'ibindi, nagira ngo tubanze twumve uko Pasteur Coleman abivuga. Ngiye kuvuga kuri topike abantu benshi barantera amabuye, ariko Christina
ntabwo ari wa Kristina, nta nubwo ari umuntu, ahubwo Kristina ni uw'Imana. Kristina azavuga iby'Imana byose imubwiye. Hari inkotanyi muri twe zidukoreramo, ngiye kuzishyira ku karubanda. Witeguye. Uwa mbere, umunyamakuru witwa Veneste Nshimimana ukora kuri Voice of America. Uwo mwarimu muzi, uyu rero Veneste akaba ngo ari umuntu ugenda ajya mu Rwanda yihishe nk'uko nababwiye. Noneho amakuru natari yavugwa natarasohoka ku gihe abayazi yose. Iyo FPR yagiye mu bibazo bikomeye, nk'urugero wenda bavuze bati impunzi zo mu Bwongereza ntiziza mu Rwanda, cyangwa iyo ibihugu byahagurutse za Kongere zigaterana zikavuga ku Rwanda nabi, uwo ngowo akazi ke ahitaza agatangira gutabara FPR ayivuga neza mu biganiro, noneho akaza no kuturangaza yerekana ibibazo bya Kigana Nduga, ibibazo biri muri diaspora, akazana ibya Kayibanda n'ibindi byose bitampaye agaciro. Noneho akaza no kuturangaza yerekana ibibazo bya Kigana Nduga, ibibazo biri muri diaspora, akazana ibya Kayibanda n'ibindi byose bitampaye agaciro. Nshuti za Deruke, nubwo Christine Koremana ashyira iterabwoba ku batemeranya nawe ngo azabasengera nyuma amasaha 24 bagira ibyago, bamwe bamugare abandi bafungwe cyangwa bapfe, ntabwo babiduteye kuko nawe dutuka cyangwa ngo turwanye, usibye kwerekana uko tubona ibintu. Reka tumwumve. Ubwo rero wowe waje hano uje gutongana, uje kurwanya ubutumwa, turakubwiye ngo witware neza, ariko niwibeshya ugatukana turabwira Imana ikumanurireho umuriro, kandi birahita biba gutya, birahita biba gutya. Umuntu uzajya azana gatongana tuzajya tubigenza gute? Tuzajya tubwira Imana imumanurireho umuriro. Mana ishobora byose. Abantu baje guseka, abantu baje gutongana, turagusabye ngo bakubite ikinyafu, kandi ibyo bibe nyuma y'amasaha 20, ntibirenze amasaha 24 bitabaye. Muri make harimo abazajya muza hano muri guseka mukorera inkotanyi, nyuma y'amasaha 28 bazaba bafunze. Hariho n'abazapfa, hariho n'abazarwara, hariho n'abazamugara. Aha ngaha ni urubuga utagomba kuza gukinisha. Ntabwo tugira abantu nabi. Niyo mpamvu ushatse kutugira nabi wese, dufite imbaraga n'ububasha bwo kumumanuraho umuriro wera. Ese Bibiliya itwigisha iki igihe twaba duhuye n'ibibazo nk'ibi? Imigani 24 umurongo wa 17 kugeza kuri 18. 17 haragira hati: kubera ko bivuga nk'umukozi w'Imana, reka tumwibutse ko Bibiliya yaciye ingingo: ntukishime umwanzi wawe aguye, kandi ntukagire umutima unezezwa n'uko atsembwe. 18 hakagira hati: kugira ngo Uwiteka atabireba akababazwa nabyo, akirengagiza uburakari yamurakariye. Matayo 5 umurongo wa 43 kugera kuri 45. 43 haragira hati: mwumvise ko byavuzwe ngo ukunde mugenzi wawe wange umwanzi wawe. 44 hakagira hati: ariko njyewe ndababwira nti mukunde abanzi banyu, musabire ababarenganya. Naho 45 hakagira hati: nibwo muzaba abana ba so mu ijuru, kuko ategeka izuba kurasira ababi n'abeza, kandi abakiranuka n'abakiranirwa abavubira imvura. Reka tugaruke ku kibazo cya Venuste n'ibiganiro yagiye akora cyangwa akora bidashimisha Christine Coleman. Ibyo yita ibiganiro by'ikibazo cya Kiganduga ngo n'ibya Kayibanda bitampaye agaciro, n'ibiganiro Venuste yakoze hagamijwe gufasha imiryango y'abategetsi bo muri leta ya Kayibanda bishwe na Habyarimana nyuma ya kudeta yo mu 1973. Nshuti za Deruke, sinzi nimba mu by'ukuri Christine Coleman ari umupasiteri cyangwa ari umunyapolitike.
Iki kibazo ndakibaza kuko numva impamvu y'ibiganiro by'amateka byari bigamije gushira umucyo ku iricwa ry'abantu bangana kuri yabishwe urubozo bazira politike naho bavuka byabangamira umuntu uvuga ko ari pasiteri. Ese haba hari aho umuryango uhurira n'ubutegetsi bwa MLND ku buryo yumva bimubangamiye? Nakurikiye ibindi biganiro bye, hari aho nawe avuga ku icwa ry'abantu be kandi agaragaza n'akababaro bimuteye. Kuba abandi bavuga iby'akababaro kabo nibyo wita ibitampaye agaciro. Kiriya kiganiro yagikoze habura umunsi umwe ngo imiryango y'ababuze ababo mu 1973 yibuke imyaka 50 bishwe. Igikorwa cyabaye kuri uyu wa gatandatu tariki ya 12 z'ukwa 8 2023. Abakunzi ba Deruke, mpora mbivuga, igihe cyose Abanyarwanda batumva ko akababaro atari ak'umwihariko w'abantu bamwe, bizagorana ko biyunga ngo babane neza. Iyo uririra abawe ukumva utakwihanganira ko mugenzi wawe aririra be, mwumva mwazahuriza he? Mwazasabana imbabazi mute kandi mwese ntawemera ko buri wese yababaye? Ese mwumva muzabuza abantu babuze imiryango yabo muri 73 yiciwe kwibuka no kwibariza ukuri kw'ababishe, mwarangiza mukabasaba kumva akababaro kanyu bakabumva? Ni ukuri Pasiteri Christine Coleman, nubona akanya uzasobanurira Abanyarwanda icyo washakaga kuvuga. Iyo uvuze ngo gukora ibiganiro kuri ba Kayibanda ni ibintu bitampaye agaciro byo kurangaza abantu, ese waba warumvise ibyavuzwemo n'ubuhamya bwatanzwemo? Waba warumvise ko nyuma y'imyaka irenze 40 bamwe mu babigizemo uruhare hari ukuri bahaye imiryango kuri wowe nta gaciro bifite? Kimwe mu bindi bibazo mwavuzeho cyanteye kwibaza ni ikirebana ngo n'uko hari abantu bajya mu Rwanda bihishe. Ese haba hari ahantu Abanyarwanda bafite ingendo izo arizo zose bagomba kwiyandikisha bakabaka impushya? None ko wumva baba bihishe, se mubimenya mute? Njye numva yari imyumvire iciriritse kuko ntago mpamya ko ubu buso uvuga mwasohokanye mu gihugu ngo mube hari amasezerano mwagiranye y'igihe muzatahira. Ubu se nabo bajye bakwihisha kubera ko utasohokeye rimwe nabo 94 cyangwa ngo mukorane inzira z'ishyamba? Ku bwanjye nk'amadini numva abantu badakwiriye guta igihe ku byo abandi bakora, ahubwo bakwiriye gushyira ingufu zose mu byo bakora kuko mugiye muri ibyo nta ntambwe n'imwe mwatera. Nk'ibisanzwe buri wese ufite igitekerezo yanyandikira nkagitambutsa, gusa mwubahiriza amahame tugenderaho. Mu biganiro dukora umuntu wese wakumva twarengereye cyangwa twamuvugiye ibitari byo afite uburenganzira bwo kutugezaho ibikosoro ibyo twavuze tukabitambutsa. Mu kiganiro cy'ubutaha tuzatambutsa igitekerezo cy'umuntu wanditse avuga ko yitwa Oscar Hirwa ubarizwa muri FDI, avuga ko ngo FPR inkotanyi yahushije intego. Nzagira icyo nyivugaho, nkaba nifuza ko nawe muzagira icyo mubivugaho, by'umwihariko habonetse n'abayirimo byadufasha gushyira umucyo ku byo avuga. Njye nari Madini Mutesi, nk'ibisanzwe mukomeze mukore subscribe mukora no kurunzugera kugira ngo amakuru yacu ajye abageraho ku gihe.